ikipe ya Musanze Football Club mu isura nshya irakira ikipe ya Kiyovu Sport n'umutoza wayo hari ingingo Francis Christian avuga ati federation mudufashe ibintu byakomeye abasifuzi mubiteho ngo Musanze ari ukuntu bijye bigenda buryo ari ukuntu bijya bigenda barahera ku mikino myinshi itandukanye yagiye yabera uko ama equipe menshi yagiye avuga ko hari ukuntu abasifuzi bahengamira ku ruhande rwa Musanze. So ibyo rero benshi bagiye babivuga wakwitiraho n'ibyabereye Musanze kuri match ya polisi igitego cyanzwe cyari cyo kiza gutuma n'abasifuzi bahagarikwa. So hari impamvu nyinshi bagenda bavuga cyo ko si Kiyovu Sport bivuga nyine n'andi ma equipe menshi akenshi yagiye avuga ko kwaba buri babigoye hari ukuntu abasifuzi ngo baba bahengamiye ku ruhande rwa Musanze. Ariko reka tuvuge ngo abasifuzi bazaba hari muzace urubanza mu buryo bukwiye mukurikiza amategeko uko ari 17 uko akwiye kubahirizwa 17 minota 90. Yes, mu minota 90. Hanyuma quel meilleur gagne. Uzashobora gutsinda atsinde. Iyi match Rabine ni match uzaba yoboye no witwa Ruzindana Nsoro. Nsoro burya ndamwemera. Nsoro burya ni no sense na black. Numwe mu basifuzi beza dufite surtout aba international. Umusifuzi mwiza uri concentré ashobora gukora ikosa nk'umuntu as a human being. Bibaho ariko Nsoro buriya biragoye kuba wavuga ngo ramuganiriza. Oya kumuganiriza biragoye. Ndambuzi bihagije. Numwe mu basifuzi je nemera. Nituvuga ibintu byo kuganiriza ntibumve ngo ni ibintu turi guhimba. Hari amakuru avuga ngo Musanze ni firimbi ari uburyo byateguwe mu kiganiro ajyanye na bagenzi bacu kuri Radio 1. Ni hari ingingo Francis umva icyo bivuzeho avuga ibintu byinshi yuko abasifuzi imusanze narumvise abantu benshi bidoga arbitrage iberi Musanze ibibere Musanze natwe nta impungenge ntizobura nibaza yuko federation izodufasha ikaduha abantu novuga binyankamugayo federation izafasha ibaha abantu binyangamugayo umwe munyangamugayo dore nguwo Ruzindana. Abo bari kumwe rero abo bari kumwe bandi nibo ntaramenya bazasifara ku ruhande ariko nabo ni abantu b'abagabo izere ko bizagira rwose. Hanyuma rero tujye mu kibuga n'amakipe abiri yombi ahuriye kuva imikino ibiri yo kwishyura nta nimwe iratakaza umukino n'umwe kuri Kiyovu imikino 4 baheruka gukina Romario yose barayitsinze kuko Kiyovu Sport kuva ku munsi wa 16 wa shampiyona y'u Rwanda ubwo bakinaga yatsinze ikipe ya Gorira ibitego 2-1. Yes. Itsinda AS Kigali 1-0, itsinda Police 1-0, itsinda Gicumbi 6-0. Mu gihe kandi ikipe ya Musanze Football Club yo ifite amanota 8 ku manota 12 mu mikino 4 iheruka gukina nayo ntabwo iratakaza by'umwihariko umunsi wayo wa 16 yakinnye n'ikipe ya Bugesera ibanganya ubusa ku busa ibugesera bakira PRFC batsinda 1-0 bakira Etoile de l'Est batsinda 2-0 hanyuma bajya gusura Espoir birangira 1-1 ubwo Musanze irakira Kiyovu ku munsi w'ejo navuga ko ari umukino ukomeye ugiye guhuza ama equipe abiri yameze neza. Kiyovu ifite 41 Musanze ifite 31 harimo difference y'amanota 10. Yes, difference y'amanota 10 ni match izaba ikomeye navuga ko pressure izaba iri ku ruhande rwa Kiyovu cyane nabisobanura muri ubu buryo. Kiyovu ni equipe iri muri course y'igikombe ibintu twaherukaga kubona kera cyane kuri Kiyovu Sport ni equipe benshi baravugaga bati ni equipe ikina phase ya neza retour akagozi kagacika ariko kugeza ubu ngubu Kiyovu ni equipe ihagaze neza irabyerekana muri phase retour imikino yose inimaze gukina yarayitsinze kandi iyitsinda navuga ko ino mu yari no muhe bitoroshye aho bari bafite ibirane by'amezi abiri
cette fois-ci ayo mafaranga bamaze kuyabishyura nta kibazo bafite, amaprime yabo barimo barayabona. Ariko Rabini ikintu nabonye navuga ko wenda ndakigarukaho nyuma, Kiyovu niyo izaba ikina iri under pressure. Icyambere kuri kurashaka icyo gikombe, iri muri kose na APR, ikeneye gutsindira umukino kugira ngo igumane na APR, ititaye ku bizava mu mukino uzahuza APR n'ikipe ya Gasogi. So ku ruhande rwa Musanze ni ekipe nayo izabivuga uti turashaka kwereka abakunzi b'umupira w'amaguru ko dufite ubushobozi bwo gutsinda ikipe yari yose. Gutsinda APR ntabwo byatugwiririye, so gutsinda Kiyovu ni bisanzwe, birashoboka. Iyo ni iyindi motivation bazaba bafite. Dukubitiramo yuko ikipe ya Musanze kuva iyi shampiyona yatangira hari hatsindiwe rimwe gusa, yatsindiwe n'ikipe ya Polisi, yatsindiwe na Polisi gusa. Bibikana ko ku kibuga cyabo bari consistent, barahozaho mu kubona intsinzi, mu kubona amanota. Ushobora kuyitsindira hanze cyangwa se ikanganya, ariko iwabo amanota biragoye. Ikindi barametriza ikibuga cyabo. Iyo rero ni indi factor nayo ishobora kuzajua kuri resultat zo ku munsi. Me ibyo byose bishobora kuba biriho Kiyovu ikagenda ikabatsindira d'abord kubera izihe mpamvu, kubera intego bafite yo gutwara igikombe cya shampiyona. Icyo ni kimwe. Cya kabiri le mental, uburyo bahagaze mu mutwe, uburyo biteguye, uburyo bawufashe umukino. Ni ekipe irimo iragaragaramo leadership ikomeye, guhera ku munyezamu Kimenyi navuga ko uri mu bihe bye byiza, kapiteni ushaka kongera amasezerano. Burya abakinnyi benshi iyo bari mu mwaka wabo wa nyuma usanga bakora cyane. Yes, irimo abakinnyi nka Bangendahimana Eric ndetse na wafatishije ku mwanya mushya, wafatishije muri axe ari kumwe na Thierry coup de chapeau kuri hari ingingo wamufomye kuri ya mwanya. Ubundi nimero 6 ashobora kuba yanakina hari ikagira abakinnyi nka Emmanuel Arnold Okwi. Wawe ufite Pichu ukifuza ko Ngendahimana aza kuri gatandatu? Oya, none gusa je kubwanjye nanabivuge nanabisubiremo muri iki gihugu, uko ijisho ryanjye rinyereka, Pichu niwe nimero 6 wa mbere rwose. Impamvu ni iyi: no mukinyi techniquement ari fort, icyo ni kimwe. Icya kabiri n'umusore wihuta, ufite press, arakwambura umupira anawuta. Yes, iyo niyo numero 6 moderne igezweho. Uwo jewe ku bwanjye naravivuye niwe number 1. Bakagira umuhungu ufashe ku butaka witwa Abedi, ikintu mukundira uriya muhungu ngira ngo niba abarebye match ya APR na Kiyovu, yarasi ibitego byinshi ariko match yararangiye ararira. Icyamurizaga ni iki rero? Nukuvuga ngo ibyakagombye ko yahaye equipe ntiyabitanze. Iyo esprit rero Kiyovu ifite bamwe mu bakinnyi barimo bayigaragaza. Kuyigaragaza gutyo rero ni ikigaragaza ko bano bahungu icyo batekereza nta kindi ni igikombe. Igisigaye ibindi bizaterwa n'uburyo ubwo bazabyitwaramo. Bafite equipe nziza, bafite abakinnyi beza, bakeneye gukomeza gushyira hamwe nkuko barimo barabikora muri iyi minsi. Za fan club, abamambre batandukanye nibo barimo batanga prime. Icyo ni ikintu gikomeye. Buri wese rero yumve ko insinzi iravunanye nk'abayovumwe. Ahubwo hari ikintu ndi gutekereza, Kiyovu ishobora kuzatsinda byinshi. Attention, ni nabo kitsinzi y'umukino. Attention, uzi impamvu Mario iyi match irakomeye. Oya, ntabwo mvuga ngo kuwutsinda birayoroheye. Niramuka itsinzi y'umukino ishobora kuzatsinda ibitego byinshi. Kubera izihe mpamvu bishingiye? Kubera ko izamu rya Musanze niba rifungutse rizorohera ikipe ya Kiyovu Sport. Sinzi wenda impamvu biri kunzamo ko nguko, ariko ibi bitego bibiri biri kuza ku ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport binagendanye n'imikino Kiyovu Sport ifite mu minsi iri imbere, ntabwo biri buze kuyigora cyane. Sinzi icyizere kiri kuva cyane 100%, ariko izi mpungenge mfite kuri Kiyovu ni factor ikibuga nicyo gishobora kuyigora. Nese ikibuga kugira ngo ninde mukinnyi muri Kiyovu Sport utazi ikibuga nka kiri? Well, hari ukuba bose barakizi naho utarakinye mu bibuga nka biriya, ariko umenye ko benshi bamaze ikini batakina. Bande se? None se nka Ngendahimana ariko gukina mu bibuga nka biriya ryari? Akoze ko yakuri Musanze. Yarahakuriye ariko umenye ko yahavuye ryari? Ushize nk'imyaka nk'umunani nyinshi cyane. Wala urumva rero ko amenyeye gukinira kuri terrain synthétique kuri burya football wa pratika ku Mumena, wa pratika kuri regional bitandukanye nuko wakina. Ariko bose nta mukinnyi mushya, ahubwo bazagira amahirwe
imvura ntizagwa kuko niramuka oya iguye niba se ko ari ku mpande zombi ni ku mpande zombi ubwo urimo urabivuga oya mpita nibuka akantu Adiri yavuze karansiza cyane aravuga igihe Mukura batsinda yabanje aravuga ngo onanaje donc ngo baroze bukeye bakinye ngo on a joué sur le soleil dore ze mwakinaga sur le soleil kuzuba Mukura akiniraga mu butita akiniraga come ati onanaje twoze turi Musanze oya no hariya kuri match ya Mukura yawe ngo onanaje bagukeye bakinye ati on a joué sur le soleil bagiye Musanze ngo c'est pas intérêt de football c'est intérêt de rugby ngibyo rero ibyo Musanze ubwo ibijyanye n'imyiteguro y'ikipe ejo tuzabigarukaho cyane hanyuma tugiye ku wundi mukino ukomeye cyane i Kigali APR Football Club irakina n'ikipe ya Gasogi United ni APR igiye kwakira nabonye mu kanya gato gashize ikipe ya APR Football Club yasoje imyitozo yayo ariko nta kintu baravuga kuri Bizimana Yannick umuhungu utangiye icyumweru nabi hari wenda icyo navuga uyu muhungu ubundi ni umuntu udasanzwe yavugwa mu manyanga nk'ayo ngayo ashobora kuba byarabaye ntabwo navuga ko byamugwiririye yari yikumburiye agatama aragenda aragakubita aragahamya ariko atwara ikinyabiziga iryo ni ikosa ntitureba ngo amasaha yari saa sita yari saa 8 z'amanywa oya gutwara ikinyabiziga wafashe kamanyinya ni icyaha gihanirwa n'amategeko so navuga ko hashobora kubamo tolerance kuri APRFC ikindi nanone impamvu birakwiye ahantu bari barakeneye igikombe nta bakinyi bano bafite muri ya secteur barimo bakora difference cyane nubwo nawe atayikora cyane ariko nanone kumukuramo ari umwe mu bakinyi muri iyi minsi baramaze igihe bakina nacyo ni ikindi gihe ubwo rero nibo bagomba guhitamo cyo bagomba gukora ariko amahirwe menshi ari hafi ari hafi ariko niba urimo urabibona muri iyi minsi Jacques navuga ko ntari mu mwaka wa nyuma kureba izamu rwose byaranze muri iyi minsi sinzi ko byagenze ntabwo birimo kugenda neza arakina 45 minutes 45 umutoza agahita amwicaza akamukuramo agashyiramo Swat Mugunga cyangwa se Yannick rero Yannick ni umwe noneho mu bakinnyi afite hariya bashobora ida gukina ku ruhande cyangwa akamushyira hari imbere kuri nefu ku icyenda ariko nyuma y'uko kapiteni Jacques yamaze iminsi ntabwo uyu musore aracyaboneka cyane harabura amasaha 17:28 yo kugira ngo umukino w'ikipe wana yabaze rwose tayari ariko se urumva ubu nsekeshe urabwo harabura amasaha 17:28 ugaseka ni APR riri ku mwanya wa mbere n'amanota 41 irarusha ikipe ya Gasogi amanota 19 kuko yifite 22 hanyuma rero uyu mukino icyo umuntu ariko wabonye ko yasesekaye Musanze mu kanya gashize iyo fotora yasesekaye Musanze tagakinkunda gusa Kamuhozi inde kakunda kubikaragahungu inde Kamuhozi karagahungu Muhozi none se uvuze Muhozi ndibuka kambivugeho gato wabonye Ferwafa ko yashyizeho video y'umunsi wa 20 wabonye byacenga yacenze polisi yaragize ari muri Muza ariko iracenga ariko kazabana ariko yaje gucenga ni polisi yacenze ni polisi yacenze Zidane atsinda Muhajiri yasoreje kuri Savio yarabace umva hari umunyanigeriya wayibonye video arambwira ati si umusore afite imyaka ingahe 22 ya nyayose atari hano muri passport oya passport si ariko umenya yifite de service n'ubundi bakina n'igihugu yarayifite uyu musore abwo nukuzazica munagana na Juvenal yakaze gukina gano gahungu kare ko bigenda nyuma rero umukino ubanza ikipe ya Kiyovu Sport ya APR yari yatsinze Gasogi ibitego 2-0 mu minota 45 Mugunga yari yatsinze igitego cya mbere Lagebye yatsinze igitego cya kabiri Gasogi igiye gukina idafite Nkuba na Mark ariko ngiye mbona atari ikibazo kuko ifite Yamin Salum APR igiye gukina idafite Niyomugabo Claude ariko ifite Nzotanga ariko rero Nzotanga no guhenyeka ariko hari amakuru avuga ngo witwa Yanindera Christian
ashaka kuzazamuka ikirongi umwaka utaha. nangubana ariko ngo birimo Claude yahuye n'ikibazo. Uruhande rw'ibumoso ruri ku bitugu bye. Iyo yaje guhengeka hajyayo nzotanga. Ariko hari umusore bafite ukinisha imoso yitwa Gile. Girendera. Ako numva ari Gile. Ni Ngabo nziza Gile. Ko kinisha uguru kw'ibumoso ara ntiyakina. Ako byagorana. Kera tukiga muri high school. Hari umusore witwaga Eric. Babize byo bita ngo ni interclass. Ari bo bakuramo abakinnyi bakina interscolaire. Bapanze equipe habura umuntu ukina ku gice cy'ubumoso gitatira. Uretse nta muntu ukinisha ukoresha uguru kw'imoso uri muri iri shuri. Hagahagurukira umusore witwa Eric aravuga ngo Fisuriye muri control room twariganaga buriya. Eric arahaguruka ati rero njyewe nkoresha ukuguru kw'ibumoso ariko sinzi gukina. Ese gire ko akoresha ukuguru kw'ibumoso we ntazi gukina. Yakaba yahitoza nk'ako ko niranzi twaje kubona birangira agarutse inyuma kwa wa musaza w'umuzungu amugaruye. Gire rero nawe yakaba yari umusimbura mwiza wo kuri gatatu ariko nyine ntabwo bimeze neza. Ubwo rero kuri APRFC n'ikipe ya Gasogi ni ibyo ngibyo umuntu yabavuze. Ikindi nuko APR tagomba gukora amakosa ayo ariyo yose kuko Kiyovu Sport irabanza kugira ngo yisasire Musanze. Ndumva izakurikizaho iyi equipe ndaza kureba neza mbere yuko ikina n'ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport tunabivuge neza ni tariki 16 19 z'ukwa gatatu. Ku 13 ku cyumweru gitaha bazajya n'ikipe ya Etincelle. Kazi ipo. Ubwo rero igomba kugwiza amanota akiri kare. Ariko icyo nkubwira cyo iyo match ya Rayon Sport na Kiyovu hari umugabo w'umuyovu umva agomba kwa muri studio. Agomba kuzaba hari twarabipanze. Katwumve umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yagarika koza Muriza Charles mu gitondo cyo kuri uyu munsi ubwo yajyaga ikiganiro na Gasogi United YouTube yabo atari ko sesha ahunzi mu bantu akareka babyumve. Match ya APR ari match isanzwe ari na match ishobora koroha kurusha izindi zose match zabayeho. Bagomba kumva yuko APR bagiye gukina ari ikipe nk'indi yari yose. Bibutsa yuko natwe tugeze kwitsinda ikinakomeye cyane, nabo bagomba kumva yuko bagomba kwigirira icyizere kandi ni byiza nubwo ari make ifite amanota 3 nk'ay'izindi zose ariko ni make mu rwego rwo kwihisha icyubahiro sabo nibyo nababwira. Aja imyaka tumaranye uracyambura muri kategori z'abanyarwanda ntabwo ari ubwo bimeze. Icyo nababwiraga nuko ari ikipe tutagomba guha respect mu kibuga. Haza ikibuga ariko mu kibuga pas de respect. Atesha igihe cyose tumaranye umbara mu banyabwoba. Ati hanze y'ikibuga turabuba ariko mu kibuga no. Ariko umukino rero kwatsinze 2-0. Uri ku mukino ba APR yerekanagamo bari Niyonzima Kicukiro. Yes. Wa 3-0. Ruba Daniel atsinze igitego ari Niyonzima ndinindera. Ariko nyuma ya APR igeze gutsindwa na Gasogi Nyamirambo. Nyuma yaho ntago byari bugera neza ku Gasogi nayo umukino ukurikiyeho nyine bakina APR yaratsinzwe. Yes, ndumva ntabwo barananganya no muri champion. Ariko umukino umwe mu yagishuti ugeze gukina APR yatsinzwe na Gasogi 2-1. Urumva ari ibyo ariko Nyamirambo. Ariko buriya na Etienne yarayitsinze Ishyorongi harimo Ikiyovu kimwe ku busa. Umukino wagishuti umukino ntabwo wavuzwe. Etienne ndayiragisha ari mu Kiyovu. Ariko ni nkondo kwa mbere wa APR na polisi kwa mbere kagaga 3-0. Ntabwo wavuzwe. Ako usko 45 polisi yaririye 3-0. Kapiteni yarinde Dani. Yahise avamo. Washyize ariko nuko umukino w'icyumweru nyine tuzatwagiye Burasirazuba. Ariko AS Kigali na polisi none umukino utoroshye tuzagarukaho cyane ku munsi w'ejo. Umunsi tugende tugareke ku mukino yejo. Hanyuma rero Mbarushimana Shaban umutoza mukuru uyu munsi mu ikipe ya Gasogi United bimeze bite kuri uyu mukino? Muri makeya imyitozo yagenze neza nkuko nawe ubibona tuyirangije turi amahoro turashima Imana mu kubyo byose. Navuga ko equipe iri motive, equipe imeze neza, ndahamya neza ko ku munsi w'ejo hari ikintu tuzagaragaza. Ni bisanzwe abayobozi basanzwe bari hafi yacu basanzwe badusupportinga umunsi ku wundi. Ni umukino dufata nk'indi mikino ko ni 3 points dukeneye. Rero nibaza ko tuzagenda tujye gushaka amanota 3 nkuko tugera tuyashaka hamwe n'Imana ndibaza ko tuzabona itsinzi. Ni ikipe ya mbere muri championnat, ni ikipe
imaze gutwara ibikombe byinshi ariko ni ikipe bishobora ko nawe yatsindwa kuko ni football uyu munsi ushobora gutsinda ejo bikanga rero navuga ko n'umunsi w'ejo ishobora gutungurwa ntabwo twagera kuri match tugiye kunganya icyatujyanye muri match ni ugutsinda ibisigaye tukabirekera Imana tugendeye yuko tukina umupira nabo bagakina undi mupira tugendeye yuko dufite abakinnyi beza nkuko nabo bafite abakinnyi beza birashoboka cyane ko twabatsinda nabo badutsinda iyo hajemo fagiteri y'Imana rero ngiye ndifata kuko yego Imana ishobora byose kandi ngenda nayemera ko bishoboka ariko yavuze ngo Imana si yajya ku ruhande rumwe wareka imyitozo ngo Imana iri ku mpande zombi igisigaye n'uburyo mwiteguye n'uburyo muzabasha gushyira taktike zanyu mu kibuga abakinnyi bakazubahiriza izarusha indi zayitsinda twizere ko abasifuzi filime nyamuneka muzasifura uko bikwiye amategeko muyenterprete uko bikwiye 17 uko ari 17 asigaye kilometer gagne uzashobora gutsinda undi azamutsinde impamvu navugaga rero ngo tugaruke wenda kuri Shabani na Adili uriya mukura ibatsinda ni uzi story ya Daudi na Goliath ibuye ntago Goliath yari umuntu hambavu cyane musore ufite agatoza karekare kanini kweli yari umufilisiti urumva ariko Korea Daudi yamuteye rumwe ariko rirabuye niwe ryatoranijwe mu yandi mabuye ari ku gasozi ubwo rero ariko icyo tuvuga ni urugamba kuba Daudi yaramunesheje rero biramutse bibaye urabihuza ute nyine urumva ahangaha twavuga ko Adili yaba ari Goliath Adili Shabani hari Daudi haramutse amunesheje ibyo bintu buze okay abantu babyumve neza aramutse amutsinze ni nk'urugamba ni nk'imirwano ya Goliath na Daudi igitangaza ngibyo rero ibihari ku mikino izakinwa ku munsi w'ejo hanyuma ku cyumweru hari imikino 3 Police ASD Kigali kuri stade ya Kigali Nyamirambo kipe ya Frank Notare rero nayo ntabwo ngiye nayizera 100%. Hari ibintu bitameze neza harimo nyuma yuko na Kirasa ariko noneho rero mubwira ikintu bapfuye naje kukimenya wagikurikiye neza byihorere mu minsi 2 ntabwo ndivuga amasaha none nibwo Police FC iruze kwakira ikipe ya AS Kigali bari mu myitozo urumva urabizi ko hanze kuzenguruka ikibuga abakinnyi rimwe na rimwe bari kuzenguruka urumva bayobowe na Corneille yazengurutse n'inshuro ya mbere itararangira ubwo umuzungu baravuze ati mwihute ubwo uriya ni Corneille bati baragoza gukora ituro nyinshi reka batangire buhoro buhoro undi ati ndavuze ngo ni mwihute Kirasa baramubwira ati rega niwe ushinzwe physique niwe uko bagomba kugenda ariko nanone Notare bafitemo diplome y'ibijyanye na physique ati ntago batangiye kureba nk'iriye undi nawe rero abahagurikiye muri ginani ati ukamvuguruza uransuzugura wowe ku makuru mfite ngo nuko yamutse igitutu gitangiza na F urumva Notare abwira umutoza wungirije undi nawe arayaza ntiyamusubiza ngo urahaguruka hari perezida w'ikipe asa nk'ugiye niwe yaragiye kumureba niwe yaramutambutse hasa nk'uvuye mu myitozo head coach aturuka nk'iriye noneho ahitaza yegera umutoza wungirije bisa nkaho agiye kumufata mu mashati bisa nkaho nyine ari ugusyamirana kugira ngo afande bahagaze hagati yabo arabaturije bapfuye iki physique ngo kwihuta ngiki kibazo cyabayemo rero nicyo cyatumye bombi bagongana ubwo rero birimo biraba imyitozo iraho ngaho nk'ejo nibwo batsinzwe na APR 3-0 ubuse AS Kigali yongeyemo Sarpongo umukinnyi wanjye ukunda kuburi arakubita ariko ndashaka kureba ni Sarpongo wa wundi twari tuziye cyangwa igitegerejwe ni ukumenya niba ari Sarpongo wa wundi umenyereye cyangwa se atari we ngibyo rero byo kuri shampiyona ariko AS Kigali ntabwo ndi kubona iri ku ndabyita gute
gutsindwa se koroherwa nako gukomererwa n'umukino wa polisi. AS rero ifite 31, polisi ifite 29. ariko Rabini reka nkubwire ikintu kimwe. Bano batoza b'abanyamahanga situ b'abazungu bakunda gusuzugura abirabura, abayumva ko nta nama yamugira, bayumva n'ikibazo. Kandi nabikubwiye nti haje umutoza wungirije n'utangajwe mbere y'umutoza mukuru. Ese aruzi ko video analyst atagihari? Ntarigende ubundi sakura kaye kasi kwanaliza match. Nicyo nutari yaramuzanye ngo agiye gutoza, yagiye muri equipe ya Bahrain. Uzi ko uyu mugabo wanariza video yari kumwe na harya umutoza w'Amavubi wahawe miliyoni 200 n'indi. Nuzana ni Mackenzie bari kumwe muri ya equipe yatozagamo ni Saif Sporting Club ya Emery Bayisenge. Uyu mugabo nimwe yarari nawe ashinzwe kwanaliza video. Polisi yari yamuzanye ariko Bahrain yahise mutwara. Ndakuvuga ngo bamubonyemo ikintu gikomeye. Ngibyo rero. Hanyuma undi mukino wo ku cyumweru ni ikipe ya Etoile de l'Est yavuze iti Rayon Sport murivana igisaka cyangwa muradikadika. Ni match navuga izaba itoroshye. Impamvu izaba itoroshye icyambere kuri Rayon Sport, ni ekipe ivuga iti biracyashoboka. Ikipe ziri imbere ni Kiyovu na APR zirusha amanota 8. Navuga ati pourquoi pas imwishora gusitara tukaba twafata umwanya. Urumva hari no kubara akavuga ati wenda tuvuge ko APR bitwaye byombi birashoboka tukasoza turi ku mwanya wa kabiri, dushobora gusohokera igihe. Iyo mibare yose rero kuri Rayon Sport irari. Urumva rero ko ni biracyashoboka byose. Ariko ku ruhande nanone rwa Etoile de l'Est ni ekipe iri habi nayo. Ni ekipe iri habi amanota 17 n'inota rimwe mu mikino 4. Yes. Ni ikipe ikeneye kuva muri iriya zone. Igomba rero gutangira kuri Rayon Sport niba koko ishaka kuva muri ya zone, igomba gutangira kubona aya manota. Asigaye imikino 10, ntabwo ari imikino myinshi isigaye, ariko n'amanota 30 asigaye gukinirwa. Biracyashoboka yuko ishobora kuba yahava. Umutoza Abdul Barushimana wamaze kugerayo kuko azatangira nyuma y'umukino wa Rayon Sport. Ukurikira rero azaba ari kimwe mu byo yasabye ubuyobozi rero bizanafasha Etoile nibaramuka babikoze. Icyambere yavuze ati kugira ngo abakinyi bakine batekanye bameze neza birasaba yuko bakubiteka motivation. Icyambere prime mu izamura cyari 30 bahabwa kuri match, ubongera 10,000 40. Icyo ni kimwe. Icya kabiri abakinyi mufitiye amafaranga musigamo ya recruitment, ibyo bibazo mu birangize. Icya gatatu yasabye nuko ekipe izajya ijya muri lokale buri match bafite, kuko bajyagamo rimwe na rimwe hakaba ama match yamwe batajyamo. Ariko rero ukira byo kujyamo rimwe na rimwe ngewe ndi ngoma iyi ekipe bayimurikira gouverneur. Umuyobozi wa Eastgate yaravuze ati tubemereye iminsi 2 umunsi umwe wa match mbere ya match mujye muza makorera iki lokale. Cyaje kurangira bitese. Ubwo rero hari ukuntu nyine bitagenze, match zose ntago bajyaga muri lokale. Bw'igisigaye nibo nyine kumva by'umutoza yabasabye, hasigaye bashyira hamwe n'uriya mutoza Karaba bagahuza. Cyambere no guhuza staff ugahuza, bakumvikana bagahuza, nibahuza hari icyo bashobora gukora. Ngibyo rero uko bimeze ku bijyanye n'uyu mukino. Hanyuma kandi Mario rero umukino uzasoza indi ni Etincelle n'ikipe ya Espoir. Ubwo byose tuzabigarukaho ku buryo burambuye. Icyo nakubwira cyo ikipe yitwa Etincelle ikipe yitwa Etincelle niyo bari mu makipe ashobora kumanuka. Yamanuka itese ko baratangiye kubisika. Uza ahantu igeze 13. Etincelle ni ishobora ntuyibariremo. Hari umufana wa APR witwa Claude wakicukira avuga ati akoserabi ubu ngubu koko ubu gasugenda iva mu nzara. Atangiye kugira ubwoba ariko cyakora ikimaze kugaragara Rabini nuko abafana ibitego byararumbye muri APR.